Kubaho no kubana kenshi sibyo bituranga kuba ufite ifaranga kenshi baza bagusanga utarifitika uwo ndetse bakamwanga mbivuze nkomeje nusha kunyirukane KMY singira mahane ya ya ndagusuje kanone ngo ayikazo wese mu kugenda ubana natwe muri services zitandukanye ndetse n'ibiganiro bitandukanye bya Big Mind TV ndagushimiye nge nk'ibisanzwe ndi mishake nubundi nk'uko bisanzwe bize kuri Big Mind TV ntago mba ndi ngenye ntabwo nundi mbangenda nundi nkuzanira abantu bagenda batandukanye ari nako nundi ngera nakira umuntu hano uri kumureba udashaka kwegura amaso ngo turebe Yes, nungo tugiye kuba tuganira uraza kumenyaho byinshi mwibutsa yuko kandi bwira uruhare muri kino kigano kujya n'undi kuri comment section ukatwandikira comment hanyuma tukagenda n'undi tubibanamo neza cyane gatanu kuri gatanu hanyuma ariko nagenda nakira n'umusore wacu hano ubwira nti ikaze kuri Big Mind TV. Yeah, face ba bro. Aha, hanyuma ndagira ngo utangire ubwira kuri Big Mind TV. Kubaho no kubana kenshi sibyo bituranga kuba ufite ifaranga kenshi baza bagusanga utarifitika uwo ndetse bakamwanga mbivuze nkomeje nusha kunyirukane KMY singira mahane ya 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 subwo ndabyumvise ntabwo mbyumvise kubaho no MYG yeah inde MY mane winchabiranye nkubitire mu gafuka ubwo ibyo ntumva mbyumvise ni MYG MYG niryo zina rya niryo bazi ya gihembe iryo niryo bazi semba ariko ndikumva ntago turi kubijyanamo neza iryo niryo zina wiswe n'ababyeyi oya niryo nyine nshaka kubaza kumva sorry gatoya ya njye banyita mwambutsa gatabazi mwambutsa gatabazi MYG yes wabyumvise umuntu tugiye kuba tuganira ni gatabazi cyase MYG niba umva hari igitekerezo wamuha aho hasi twandikire comment ubundi tugende tubisangira neza cyane ariko kandi nkwibutsa yuko n'ubundi ubuzima nta handi ubusangane muri NND African Food Market tukagenda tukwakira neza cyane cyane tukanagusanira amagara ariko n'ubundi ngenda ninjira mu kiganiro neza cyane cyane MYG gatabazi mwambutse ndishengero ubanze duhuriza ayo mazina yombi ya erezina MY nagiyeswe n'umutipe twahuriye muri studio ibyo bamuhe ku bantu bahazi peace ya abona ndi kuririmba njyana ndi muri studio aravuga ati rero kankubwire witwa mwambuza ya itwa MY bisoze ricimo nuvuga ngo MY mwambutsa gatabazi okay pagibwo nange na naguyemo natakayemo nanjye ntangiye kugenda ntakaramo yes MYG ni muntu ki ya ni umuntu usanzwe umuntu uganira umuntu usabana ya ako nanjye ndasanzwe kubitero twatu nitugenda tugutandukanye n'abandi bose muri bande ese muri bande kuki muri injyana mutafata nka de bande murashaje nka jira mufate pansion tension yemwe bana nta mwamusangira n'umuja wala hola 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 buruze ako kantu hantu nkatsimbye kwa hari inyuma bwo ndaza ukagaruka aho nyuma ntabwo ya ako kantu ndaza ukagaruka nagira ngo none ubwire umuntu utakuzi ukubonye bwa mbere supoze ndari no kukumva ntago ari kukureba umwibwire MYG muri maken yavukiye he afite imyaka ingahe ni ngaragu afite abana bangahe ibintu nk'ibyo ngibyo byose ugende uko bitushwanye guzahara tunagenda twinjamo neza mu kiganiro ya nge navukiye muri Congo imasisi ntanu kwibiye bitabaye byiza tuza kwimukira mu Rwanda ariko mu Rwanda nta bintu byinshi nzi mpazi kuko naje mpeswe ndya nakuze mbana na mushiki wanjye na mukuru wanjye yego byaje kuzagenda gitubwira ngo wena mushiki wa na mukuru wawe kandi uvuga ko wavutse ku babyeyi bombi ya nagize amahirwe yo kutabona mama ubwana bwanjye yego ndya na mama ntago muzi ya nakuze mbona bakuru banjye gusa ya pole sana muzi ariko ariho ya ariho yego byiza cyane kandi nahubwa ni pole bibaho twese muri isi tuzacishene
ntashe ni dacika kabisa yego MYG ubusanzwe ko ukora umuziki right yeah ukora ihe njyana byose ndakora R&B hip hop uravanga vanga yeah njewe ahantu hose arakazi njye yeah na gospel bibaye ngo bwa naririmba yeah nk'umuntu uri mu entertainment umuntu bitafata ku mavuta uramuzi kila kitu wanda kids man. Umuziki muzi wa guseba nyamani ngo yeah umuzi wa guseba nyana hakindi yeah ni chumuzi man. Kuri uwo mufata yurebye uburyo ubutera sebanya gute ntabwo nje ngo utubidu ubitwereke neza uburyo sebanya ubusona abantu ubona sebanya te ni nyanga ibyiza ma ako ndi kumva uko ncaberanya ntabwo ndi kubyumva neza nyanga ibyiza nakenyarwanda wumva se ni nyanga ibyiza koko uri amutipe ko maze kumubona inshuro zigera muri ebyiri ya ko namubonye kuri televiziyo ya yago ya numuntu mbese ushaka kumva ko ibyo umuntu yakoze ari izi ari ubusa yakoze kandi kuri we nakazi ni big you know yashoye rero uyu muntu aza avuga kuriya kandi atazi mvune ibyo umuntu yakoze nzabona ari inyanga byiza ahubwo uramutiba bazamushakira gatebo bamujugunye byanyabye ahubwo aramutse ari kukumva nta kibazo azatege indege nsange USA we ntabwo ufite nge ntabwo man najya no mu Rwanda tugacira ingawaye aka ni akazi bro yego impamvu mukubajije ubundi wagiraga dread yeah zagiye he yeah jabaye ngombwa nzikoraho ako kuzikura n'ubushake nayo ufite dread yeah bo impamvu mbikubajije rero nkabanza no kukubaza umuntu bitafata ku mavuta yeah. Wigeze umva avuga ko fata ku mavuta bamukubisa itafari mu mutwe yego warabyumvise ne narabyumvise ya bikaba byaraje ku problem ukazo kuba ubu ngubu atakigira umusatsi kandi imbere yaragira gatentire mana we shamso sorry ahari na ihangane mu gitega pole yes impamvu mbikubajije nuko fata ku mavuta bamukubise itafari mu mutwe bituma atongera ku gutunga umusatsi nawe ngo nta dread ufite ariko ufite n'ikiguma kujisho ndagira ngo ibyo bintu no uduhurize kuba udafite dread no gufite ikiguma kujisho ya sorry kuri iki gisem mfite hano nakoze agisida ya nende kumwe n'abasore tugiye muri Ohio ya niyo mpamvu noneho bagonze mu ruhande nari mpari ikirahuri gihita gisatura tarundi rwango kuko nago ndwana na fight ndarengize ngo nawe bakuba tuyita fari tukora dread nayo mu bintu nabaga kurwana ntabwo igirwana ya nago ndwana kabisa yes ndivugure ndabona kako karagaciyemo ubu nibwo tugiye utangira ikiganiro twari twabaga tutaragitangira ubu nubwo tugiye utangira ikiganiro noneho MYG nk'umuhanzi yeah reka duhere ku kifungo akifungo ni izi aka kabisa akita musaidizi yeah ni musaidizi yeah ni nsaidira mwisi mwijunzirwana kabisa yeah yego ahindukira be kuri aruhande rwo hakurya yeah kugutwi hari here na rimwe yeah kugiye hari here na rimwe shona se ni kuri ya nyine ha ko unchaviranije gizomba numvise eh ni kuri ni kuri cyane hari ubu unchaviranije ntago mba byumvise kukese mukwambara rimwe rimwe ubwo niko byagenze ubwo niyo gahunda y'umunsi gahunda y'umunsi ni ukwambara ya ni gutyo to waratoboye ariko ya yego ndino reka tugere ku shati niho nabona umuntu wambaye ishati ifunze igipesu kimwe kandi nacyo cyo mwijosi byakugendekeye bite urabize se umuntu afite ukuntu abayeho n'ukuntu abipanga wini plan y'umunsi yanjye urabibona nyine uzanyigana ubwo azaba yakoze ke kopito yeah nuko nuko yego iyo ukora umuziki wibanda kuki nibanda kuri life y'ubuzima ya ndeba kondo ubundi ndeba ku buzima cyane cyane nkareba nuko n'imibereho y'umuntu ubundi tujya kuririmba bitewe n'icyo ndi kubona cyangwa na message nashaka gutanga ya ndeba ku buzima cyane
Yeah, no kuzima busanzwe. Yeah. Umenye buzima butwa butari bukomereye fresh. Buto gute oya ntagari impamvu y'ubuzima we. Twese ntago twabayeho neza sibyo? Ariko ego n'urukundo nsesera yo gakeya ariko bitewe na gahunda ihari. Yeah. Cyangwa na urumwe muri babava kure. Njewe? Nabwo nanabyemera kuva kurega ntagari icya. Ya buryo nangwa no kuva kure kumenya naho uvuye kandi bazavuga ngo utazi yajya ntamenye yava. Ntamenye yava. Yes, utazi yajya. Utazi yava ntamenye yajya. Ni cyari bivuze nabi none. Nyine bava kure. Bava kure. Naryo ni izina ryiza kuko wamenye ko wavuye kure. Urya hari ahantu waburi kugana ya. Ubwo haranira no kujya kure. Ah, mparanira kujya hehe. Heza. Heza nyine. Yes. Ko navuye kure. Twakomeje. Hanyuma reka ngaruke kuri verse ubanje kudukubitira. Yinsubiriremo. Kwirango bijyane mu neza. Ya, kubaho no kubana kenshi si byo bituranga. Kuba ufite faranga kenshi baza bagusanga utari ufite kandi uwondetse bakamwanga. Bivuze nkomeje nusha kunyirukane. MY singira mahane. Uzikwandika izina rye niguza mbikwikamba. Utazi kugendika zahora hasi nkatiribye byaravuzwe kandi birashimangirwa. Umutima w'imbwa waguye mu wintare. Intere ya metikari mu mboga zizanye. Nabwo ni utera hejuru nzagusama muri rap ndice ngakiza meze nka Osama. Ndi rasta ndi gangsta nkora fasta. Faster, yeah, nigga. Hari yindi. Uranshabiranije still. Hari yindi wavuze ntabwiye ngo tubanze tubika hanyuma muri kwe. Aho uranshabiranije. Oh. Yeah. So mabe mbwira. Hari verse dukubitiyemo ngo abashaje ngo babonye pansion ukuntu. Ntago navuze ko numva ngo babonye pansion Okay, I'm sorry. Nene chegatoya. Yeah, muri bande. Ese muri bande. Muri injyana kuki mutamfata nka de bande. Murashaje nkajera mufate pansio. Tansio yemwe bana nta mwamusangira numuja. Yeah. Eh nako kantu nashaka. Yeah. Washaka kuvuga iki kuri ingoma? Yeah, impamvu navuze bino. Mabe narimbye nansira base. Nuko hari abantu baza mu muziki atari ibyabo abaje gutwika bagaragaza style zabo kandi umuziki uri hano Mamaraso bro. Yeah, ubwo suko Gerard mu rugo rugero. Yeah, yarabikoze ariko nibafate pension nabo kuko ntabwo ari ibyabo. Yeah. Nuko bango bungu bujera umukuye mu kibuga nagende. Eh rwose nagende. Niki gomaherutse gukubita hanze kitwa Jaira kikagenda kigasaza abantu. Naje muri fancy. Umva ameze nk'abandi bitwa basozeza ngo mane. Nagende mane, nafi mu kibuga mane. Arashaje. Kuko ni inzara ziri kuvamo. Ya arashaje kabisa. Yeah. Ariko none nubwo uvuga ngo arashaje. Yeah. Jaira mwatangiye kuzikinira hamwe. Nyine nabwiye ngo none icyo nshatse kuvuga azavuga ngo intari gize ute natangiye ugiye wari uri mu muziki. Yeah, hari ya GKM. Jaira mwakoze umuziki mu gihe kimwe, none we mwakoze umuziki mu gihe kimwe umukubise hanze ngo oya ahubwo abantu ako ngako njyewe Jaira yari umwarimu mbese namurebera agaho. Urumva kandi ushobora kunyisha uburyo ngiye nka gusumbya kugira ute ngiye n'umunyeshuri. Icyo nashaka kuvuga ubwo abantu ntibashobora gutekereza yuko mu basaza bakeneye pansiyo nawe urimo. Njyewe no ndacyatangira. Akazi kose nuva ngo wowe urashimangira yuko Jaira n'ubundi watangiye gukora umuziki akubwira ati ryama nkubita akabuno ugatega akakubita. Oye ntabwo yabigerageje ahubwo njyewe urabizi ndende wa muntu wihishaga ariko naje kuvumbuka ko ibyo bakoraga byose ntago ari ibyabo. Yego. Industry muziki ahangaha muri Amerika uyibona gute? Yeah, ni nziza cyane. Iri big ariko haburamo gufashanya. Yeah, kumva ko nuri umutipe umaze gukora video. Mbese ikintu cyicabaje aba hano muri USA. Kubona n'ubonye amafaranga twese turayashaka sibyo? Akubwiye gukora video ukoze indirimbo ariko akukanya uhise ubyimba bro. Urabyimbye mbese wumvije ko wafashe igihugu utarwanya. Oya uracyari hasi ahubwo reba ibintu wakoze ubigosore.
kuko ntago ntago impano ariyo kufata wajya kuri video nziza nta utabikora ariko reba ikintu wasoye bro kimeze gite gihagaze gute abantu bari bucyumve ni iyi message utanze ya niki dushaka muri iki gihe ya ni bya video nziza birimo inkumi nziza no ntago bya ntago biri big no ibyo ntago bitwika ntago bitwika rwose nje kuri nje ntago abiye ntago byotse ntago byotse ariko nkiri kuri ako kantu k'inkumi mu misi je nabona go posting inkumi oh shit yeah te yitubwire hiri ya nkumi mbara na ba family me ah yeah ah ndiba yabangu cyambere namakuru nina cyambere namakuru ariko nago nakubeshya kandi urabizi mu byo dukora bitwe tuvugisha ukuri kuko biradutegeka kuko twavugisha ukuri kose okay tubwizanye ukuri kuko nawe ngo bari kugukumva ndabizi ndara arabizi araza kumbona wenda mukubita message ariko ubona imbere ya byose unamusuhuza umva aho rugubwe neza usuze papa na mama gusa ndabakunda cyane bya ako kakaba gaciyo ya nuko to ubundi harya yitwa nde ntago na numwihariko ntago ngo bakuru numwihariko numwihariko birumvikana numwihariko wawe avuze iki kuri wowe ya no muntu sanswe ya vugisha kuri ya no muntu sanswe family ni family ntano ariko buri yange buri kundeba uko umunwa urugushye ugumbwa kubivuga oya nta kibazo nusha kubivuga neza kuko amatwi yange yumva byinshi oya iki nashaka kubaza of course afite abavukanye benshi yeah yeah kuki ariwe uhuru postinga cyane harimwe mu kwezi ugapostinga na papa we na mama we na sister we ariko uri gahora mu postinga cyane urabizi uriya twaraturanye ku nzu kuyindi kandi ni umuntu keje na kenshi wangiraga inama ngomba kumupostinga rero nta ntago biri big deal nasa kutaturanye nuri ya gusa ariko wanamupostinze yambaye umushanana urenzaho ku ruhande wambaye ikoti oya ibyo tuzabiganiraho biri nuza sibyo ntabwo ushaka kugira icyo ubivugaho dutegura amakoti ryari tuzabamenyesha tu one day ako biri confirmed ya biri uruhande today ntabwo ngomba kubivuga ntacyo bivugaho ego twamusuhuje kandi tumwifuriza amahoro ya nyagasani MYG hari indirimbo wakoze uri mu nkambi yego bayita gute bayita ubuzima banza uyiturasireho twumve ubu buzima ntibunyuze umutima ubuzima mba muri ubu buzima habe na mba ntibunyuze umutima buri munsi ndashaka gutera imbere ariko ubuzima ntibunyemerera ubuzima tubamo sitwe twabuhisemo sitwe twizanye ino hoya twazanywe n'amahano umubabaro agahinda n'ishavu ntiba ku mutima yeyeyeye icyo tubonye turasangira oya turasangira kabe gato turagabana tugomba kugabana turasaranganya iyi ndirimbo wayanditse ushingiye kuki ya Charlotte kuri ishara shukuru bro yarabikoze nandi studio ya ndi buzima mu nkambi turimo ndavuga ati waye numvishe biti ni muri studio kuko kenshi na kenshi nkunda kwandikira muri studio ndavuga ati se reka nkore numvishe biti noneho kwa kundi umuntu aba ari kumva ari kumedita ndavuga ati ndimbye refro ndavuga ati ibi bintu byavamo ya nibwo ndirimbo nayo yahereye story yari ubuzima nyine ubwaho ukuntu ukuntu twaje muri ibyumba tutabishaka nyine ya twe twizanye MYG ujya witabira ibitaramo by'abahanzi ba hano muri Amerika bakorana muri Amerika aya kubera nkundaga nuko batari bamperereza ibyo nkeneye kandi nawe uhanga ukabafata ku mavuta amwe oya nta kibazo gute gute bataraguhereza ibyo ukeneye njyewe urabizi se njyewe kuko impamvu ntajya kubareba njye ndagenda mambe asohora indirimbo wenda abo bahanzi uvuga njye ntago mbazi
Aki ndibo maza kuyumva. Rero banana yumvishije ahubwo ngo nje kwireba yansanze nta inkora ntago nari. Ndese naje kumushungira gute nta nta inkora. Ngo ngukugeza ubu ngo nta muhanzu uragukoma. Ya sibye sibye Foster na Kabone Lion. Yeah. Aba bantu baranga muhano yose. Kabone. Kabone ninde. Ya ari ari yumva arabizi. Kabone ahuri turagusuhuje. Eh yeah. Atuyaga naye. Ati Chicago. Yeah. Chamuteye ko umuhanzi nzi tuyonira yo nibi. Yeah, no wenyene. Eh Ryan binwe Kabone. Yeah. Kabone ahuri twagusuhuje. Yeah, yeah. Yes, hanyuma urabona nta muntu uragukoma. Ubona ha buri kingo bagukome hanyuma witabire bitaramu byawe. Nge ni bameza message zinyuba kanzaje. Uzaje. Yeah. Ese man nawe ufite gahunda yo kunenga kandi mu muziki ni ntago ndi kunenga ariko ntagugiye kuba nkafata ku mavuta unenga akanenga na nimizigo y'abandi abeshya rubumu ntiboneke nje ntago ndi kunenga ariko umvise ikintu navuze njewe ntago bari bampa ibyo nkeneye ibyo niba bimpa ibyo nkeneye nzaje kubara kuko nzaba ngiye gusanga ibyo nkeneye nyine yego yeah igihe batarabiguha ntago nzajye ntabwo uzajya ni nko gushungera ikiza aba na ntago nakavendiretse ariko nta kintu ne bari bampa nta kintu ntacyo baragu eh ni nko nese ndaje kureba ubusa uwe tukwitegeye iki ugiye kuzana mu guhindura muri industry noneho ngiye ndi kwiga ikibuga ndaje uranje ya kandi ya y'umuntu y'impano iri mu maraso nyine irigaragaza to ya kandi muzagenda mubibona twitege umuziki wa baryare ya hari ndirimbo ndi gukora ya ndi gukora buno vuba n'amashusho ari hafi wenda nyuma y'ukwezi ndaza kwibahereza yego ina ndirimbo nira mu kisotse ugasanga itari ku rwego rw'izindi ndirimbo uvuga yuko zitagukomye nase soze kihe niricheza mu burebure bw'umugozi wayo ubwo bazakira ibyo to bazakira ibyo ibyo nuko nubwo nuko uzabuhagaze nuko uzabureshya nuko ubwo nakaronko Yego. Zina ndirimbo ndirimbo wagiye ukora ziri kuri gihembe, right? Yeah, yeah. Ni chano yawe. Yeah. Gihembe ni chano yawe. Ni chano yo ishara yarayikoze kugenga zamure abahanzi arakubona bafite impano yafite studio mu mugi. Yeah. Iri kuri chano yiwe. Indirimbo zawe none ubwo zuzizajya he? Njewe ubwo biriya nibye. Abungiye ndi gutangira ibyanjye to. Uri gutangira ibyanjye. Ndi guhinga ariko nzeza. Mbese ubu ngubu uradutekeye dutegeze ko tugiye. Narateye. Izuba ni riva ryiza. Kabisa nzeza. Twinjira muri Big Man Challenge. Aho nundi tuba tuganiriza umutumirwa wacu. Tukeneye kumenya aho byinshi cyane. Abakunzi ba Big Man TV bakeneye kumenya aho byinshi. Ni irihe kosa mu buzima wigeze ukora n'isaho kabuka iryicuza? Ya nuko nuko mukuru wanje nigeze kumbwira inama ntabashije kuvuga nona ariko nabyaje kumbwira ingaruka to ariko ingaruka ntago ari cyane kuko ntago bisaba kubitekerezaho cyane anese abo tuvuge ko waje kudukubitira mu gafuka okege kugashyira ngo yakugira inama udashatse kuvuga ndiya nyine biri numwe hariko ntago bigomba kujya muri tangaza makuru katubwiza nyukuri ntago ari tangaza makuru nawe naha ahari ni ikosa wakoze sibi kuko by the way hari n'umuntu gukurikisha kuba nawe yarakoze ikosa nk'iryo cyangwa agiye kuzagomba ikosa nk'iryo ngiryo iryo ni ryakoye utakwifuza kundi muntu nawe ryamugeraho iryo kosa bwo ritubwirira ngo nundi muntu ushaka kuba afite akantu nkako ngako katazamubaho kandi uvuga uti iki kintu ndakicuza ya yigeze kongira inama yo kujya ku ishuri ya umunsi ndamutenguha ariko nkeka birangiraho ingaruka ariko ntago nabitekereza ko buriya buri umuntu Imana ifite ikintu yamwanditseho ariko Charlotte kuri Grand Prairie I love you family yawe umuryango ndabakunda cyane ndabizi kuzakurikirana kino kiganiro peace yivan yeah. Nuvuga ngo undi mwana wese ushobora kuba yahura n'ibyo bintu cyangwa umuntu uri mu myaka nk'iwe arimo icyo gihe ushobora kuba yakumva hari ibintu naka bitari byiza ahugiyemo yeah ni ihe message wamo kabisa no kumvira ababyeyi kandi ukita ku byo ukora kandi ukabigosora kuko ibyo ushobora kwita brag ibyo uri gukora
abyo byazagutunga ejo hazaza nubwo bitagutunga byatunga n'umwana wawe kuko no biri ku maraso ushaka kudahirwa n'urwo rugendo ariko umwana wawe nubwo bikazagira ute yeah namwifuza kugira ngo byitwaremo neza yeah yego ibikoresho mu muziki yeah bya bikoresho ngo mwitwaza ngo ntabwo mwashobora guheza abantu 50 nta bikoresho mwajyanye aba bantu barishuka kabisa nukuri ko imana babwize namwe bantu muri kundeba mugifashe mugakoresha ibikoresho ngo mugiye ku stage bro umva bro murishuka bya atare ntago ubundi umuziki nicyo kiyobya bwenge cyambere yo wisetinze kuri umuhanzi cyangwa umambe ukabyimvamo bikabiri mu maraso ya nikiye byo bwenge rero umva kuvanga kuvangitiranye umva birakwica noneho niba wundi usanga wagera ngo ukajukonja kandi izuba riri kuva ya ukajunja mamane wabonye gisa kinganza ukuntu ibintu byamukore rero niho dushaka guheza abaturage cyangwa abantu bacu tukabaheza ibintu byiza tubese mato mu mutu tumenye nibyo dukora yeah yego tugenda ariko tunasatira umusozo niki ubu ngo wasaba bakukurikiye bunona yeah ndabasaba gukurikirana kandi gushigikirana yeah kabisa mukore hahandi hahandi yeah gusa bakurikirane kandi dushigikirane n'umuntu akoze ikintu nasoye video yumve ko yabaye big nta wamwegera waye ahubwo umve ngo mbese ukeneye iki ukeneye uracyari hasi niye nkungu ukeneye ukeneye n'ibitekerezo ya umve ko ukiri gutangira ahubwo ntumve ko wabaye big ya nicyo nakwifuza inshuti zanjye zifite kariyeri nk'iyanjye ni ukwicisha bugufi kandi ukumva icyo ugiye gukora kumve se gifite iki abantu akamaro yego tugenda twerekereza ku musozo ni iki kibazo wumva ntigeze nkubaza ariko ufite igisuzo kaba wakitu kidusubiza tunasoza ya ntacyo imbanye na denko ya yitwa gute bayeta ni nk'abandi ya dukubitira kano gatari ko tuniruka dusoza ku minota yaducitse ya Reka umuco tuwusigasire kandi twubahe n'ikiremwa muntu uhuye n'ibibazo tumusange tumusange turangwe n'ubwitange reka biturange twese muri rusange forever ntago tubanze ahubwo n'ibibazo byivanze oh kubera indirimbo nayihanze ni kuraje mwumve mwisanze murabacu yes aha wabyumvise indimo niwe wakoreye na denko ya fikusuza denko antari denko ahantu uri bro uri ku mutima kandi ndizera kuzaza ugasanga ya ikibuga nagisijije kandi isiri ya niho uzaza kabisa kandi I love you uri inshuti yanjye bro yes tunagenda rero dusoza nkaba nagira ngo ushimire ku bwitabire kuba wemeye kwitaba ubutumwa bwa Big Man TV murakoze cyane. Yes ariko kandi nshimira n'abakunzi ba Big Man TV mwafasha umwanya wo kudukurikirana umwanya wanyu ni ingenzi kandi mu byukuri tuha agaciro. Ariko kandi sinasoza ntakwibukije yuko ND African Food Market ni wo nyine n'ubundi bashobora kuba bakuramira amagara nyabunagerayo tugufashe ibiganiro bya Big Man TV byo nakagaruka. Ciao.